makuru ajyanye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu Kagakwerere Marte warokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda avuga ko yarokowe n'ingwe ebyiri nyuma yo gutemwa n'abicanyi bakamusiga bazi ko yapfuye uyu mubyeyi avuga ko izi nyamaswa yabanye nazo iminsi 12 kugeza ubwo atabawe n'inkotanyi Calixte Kaberuka yafatanyije na Pierre Celestin Gatarayiha ahantu hose batangatanze nta muntu uri kwambuka ngo age i Burundi ubwo jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga muri Mata mu 1994 mu Kagakwerere Marte yari umwangavu w'imyaka 14 we n'abavandimwe be bavuye mu cyahoze ari komine Rwamiko berekeza kuri Kiliziya Gatolika Paruwasi ya Kibeho yari muri komine Mubuga perefegitura y'Igikongoro ubu ni mu karere ka Nyaruguru abantu bicaga bari barekereje kugira ngo babahe imbarutso noneho tujye kumva twumva amasasa aravuze imihoro nuko ubuhiri nuko ibyo bari bafite byose nuko batangiye kubyicisha noneho baturuka igice cyaruguru cyahantu yitwa mu gateko baraza bandagara mu bantu umva barishe hanze abo bashyikiriye abandi barimo bararwana n'urusaku gusa n'amabuye nyuma yo kwicirwa abantu be bose we akarokoka yashatse uburyo yakwikura aho hantu ngo akize ubuzima bwe noneho tubonye ko bibaye gutyo ubundi bakajya bagufata wagira amahirwe ukabona bakurengejeho umuntu wapfuye nawe bakagira ngo wapfuye gye narimo hejuru yanjye umenya hari nk'abantu nka batatu ariko ku buryo hose nari nabaye amaraso numvaga yuko mbese nanjye bavuga yuko banyishe noneho hakajya bazamo abantu bakajya bagira gutya baterura kugira ngo barebe ko kiri muzima kugira ngo bakurangize gusa ngo yaje gufatwa n'igitero cy'interahamwe umva nubwo icyo gihe bambohoje umwe avuga ngo umva ngo nawe kora ibyawe ngo barebe uko umututsi yasaga ntagije ndavuga nti rero sigara mvuga nti mana iyo mpfa ngapfana na mama mama ubundi yasigiraga iki ntangije umwahita nkubitamo icumu ahangaha muri ribere nta n'umwana ugira iryonke bonka rimwe ndangije ndavuga nti ariko ibi bintu ndababwira ntese noneho nkajya mbacira amazina mbabwira nte koko mwangezeho mumbabarira ni ukuri si njye kukubeshya iyo nkuruye ikibazo cy'iyo nka nasanze aho ngaho iyo nanyereyemo nuko nabonaga nari imeze nanjye nari imeze nk'uko babaga mbese ufate inka bakabaga nyine bakayisatura bakashyira hariya avuga ko nyuma yaje guhungira mu cyari komine Runyinya yihisha mu gihuru cyabagamo ingwe ebyiri ariko ngo muri ayo masaha zari zagiye guhiga mu kugaruka kwazo zasanzwe mu byiyaho ya nyamaswa iraje ya ngo yanaje nyicara iruhande ifatwa umurizo wayo iwunshyiraho iwunshyizeho indi turuka hariya nayo ibirayikurikiye sinari nkigira ubwo urumva ko nari nabaye igiti kubera ko yayindi ya mbere nayibonye ngiye kubona mbona nayo iraje ingira iruhande nizo nibaniye nazo zinyorosa imirizo yazo zikajya zifata wa murizo n'ubwoya bwazo imwe ikajya ha indi ikajya ha nabanye nazo iminsi 12 irarangira mbana nazo aho ngaho zikajya zigenda zikongera zikagaruka ariko muri kwa kuhagera zimaze kongera iruhande iraza irandigata indi gata hano ni nayo yanyomoye yangije indi gata mu mutwe nta muntu wamvuye irangije none iki gice cyo hasi mana nari nzi ko zigiye kundya kuko numvaga ko zigiye kundya nizo zanyomoye igice cyo hasi nta muganga wigeze amvura navuwe n'uwiteka mana singiye kubeshya iyo ntekereza kuko no kwa muganga n'uwambazaga yarambazaga se nta kibazo wahuye nacyo ntacyo gihe nabipfunduye ejo bundi kuko numvaga nta n'umuntu nzanabwira ngo mubwire ibyanjye n'umugabo nari nashatse yarazi ibyanjye numvaga ko nta n'uwo nzanabibwira ndangije hahandi naje kuhava ya minsi 12 irangiye umunsi wa 13 ndabyibuka mu minsi 12 yamaranye nazo yageze ahafata icyemezo cyo kugenda maze imwe iramuherekeza imugeza neza mu rugo kwivuko aho bari batuye Rwamiko dore ko yari yarakize ibikomere byose yarafite ku mubiri maze imbere yanjye hafi ku muhanda mvuye mu ishyamba nta muntu wari wanahura nawe niko nambona imwe irankurikiye iranyitegereza inyitegereje irakomeza imbere yanjye sinikanga numva mbaye igiti nkomeje imbere yanjye ikajya igenda yajya kureba ko hari abantu bari imbere yanjye ikongera ikagaruka ikagenda iruhande rwanjye ndibuka ko yagendaga mu ruhande rw'uburyo bwanjye turakomezanya turajyana turajyanye aho ngende igenda ngeze amahirwe nza gutunguka ahantu hari cyacyaye nyuma y'igihe gito atandukanye n'iyo ngwe nibwo ngo yaje guhura n'inkotanyi harimo abasirikare b'inkotanyi
harimo nabandi basaga naho batukura kona ninzobe cyane ariko bakagira imisatsi y'amarende ntabwo bakiriho mbona ntabona niba babashije kugira ngo baturokoraho ngaho batubuzana rero ibutare ibutare rero nibwo batuzanye batangira kudushyira nko mu biko by'imfubyi kuri ubu uyu mubyeyi avuga ko abayeho mu buzima bumugoye naho ndakodesha ubwo rero ndumva twaratandukanye mu kwezi kwa gatandatu uriya mwaka warangiye ndumvuye umwaka nawurangije nubwo yabonye rero nyine icyo kigeragezo ndimo cy'iyo myaka y'iyo nda ndabona ko atazanabyihanganira ubwo nyine ngo mugiye nyine n'abana bo twanubwo twagiye ku ishuri avuga ko yakomeje gukora uko ashoboye ngo yiteze imbere mu rwego rwo kudaheranwa n'agahinda yatewe n'ibikomere by'amateka ya jenoside yabayemo Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.